nitwa Cedric Ihirwe nkaba nkora visual art ubugeni hano turi ni muri studio yanjye ndetse na program nkorera yitwa Gisimba after school program rero harimo activities nyinshi cyane harimo music harimo sports harimo gusoma ibitabo muri library ndetse no na hano mwaje muri art akaba ari ngiye nyine nange ukorana nabo muri art hano muri studio yacu rero dukora art ibintu byose bijyanye na art dukora graffiti tugakora painting tugakora interior design rero hano muri studio yacu ni mwimbere ni muri art life twe iyo turi mu buzima bwacu bwa hano tuba turi muri studio ni art life nyine twahise art life impamvu nyine twahisemo kuba hano turi tuhita ubuzima bw'ubugeni ni uko ubuzima bwacu igice kinini cya mbere tubamo ni ubugeni twarize twiga andi masomo asanzwe ariko tubuza kubona yuko nanone umuhamagaro wacu twisangamo ndetse nabyo bintu dukunda mu buzima bwacu bwa buri munsi ari ubugeni ariyo art nyine noneho kuko ari ibintu bihora buri munsi tuba tugomba kugira igice cyabyo tugomba kubamo rero niyo mpamvu twahise tuvuga duti ubu buzima turimo bw'ubugeni ubuzima bwa buri munsi reka tubyite art life nyine buri hano ndakora nyine nanjye nkajya ngira nkaba mfite amasije yanjye ngomba gukora kandi ngenderaho ndetse n'aba artist b'inshuti zanjye dukoranamo hano narabakiriye nabo bafite sije zabo cyangwa bafite ibyo byiyumviro byabo bahora bakora buri munsi ariko abenshi abo dukorana nk'ubu ngubu hari igihe bagera muri period bagakora ku bijyanye n'inyamaswa bagakora tablo zijyanye n'inyamaswa hari igihe bakora sije bakajya ku bijyanye n'uburenganzira bw'umwana ibintu nk'ibyo bigiye bitandukanye aba artiste rero bagira amasije menshi bagira amaperiode atandukanye bagenda bakora ibintu bitewe n'ubuzima bwabo bwa buri munsi bari kubamo nyuma yaho rero tukaza no gukora igice kimwe kijyanye na business commission work cyangwa commande byo mu kinyarwanda akunda kwita ngo ni commande y'umukiriya ashaka ibyo ari byo byose aruduhaye ifoto yafotoye mu butembere bwiwe akayishaka ari igihangano tukayikora nta kibazo gishobora kugaragaza uburenganzira bw'umwana kiba kimeze gute ese abaye ari poje runaka wenda ushaka kugaragaza uko umwana yahohotewe mpaka wenda niba agiye kuregana ibyo bishushanyo biba bimeze gute biba ari ibishushanyo byiza twe kubera ko dukunda dufite classe dukora nyine hano tujya tugira classe y'abana ku wa gatandatu no ku wa gatanu twakira abana uhereye ku myaka irindwi kuzamura ndetse nanone kuzamura ku icumi kugeza kuri cumi n'umunani rero ni ukuvuga ngo twagiye duhura n'abana bagiye batandukanye tugenda tuganira nabo tubona nyine uburenganzira bakwiye kuko nabo barabitubwira bakanabitwereka rero iyo turi gukora igihangano dukora ubuzima bwabo bwa buri munsi ibyo bakunda imikino bakunda gukina iyo bishimye ukuntu baba bameze ngira ngo muri buze kureba hano ibihangano byinshi by'abana biri hano ni n'abana benshi tuzi n'abo twigishijemo hano buno nyine twagiye tureba ibihe byiza bagize kuko mu bihe byiza bagize barimo mesaje itanga ubwo burenganzira bw'umwana harimo umwana yishimiye ko yabonye ibiryo byiza biryoshye kandi umwana afite uburenganzira ku biryo mu kwambara ibyishimo byose ndetse n'ibyishimo by'umubyeyi tugenda rero tubisanisha byose bikavamo ibihangano byiza ubugeni ni ubuzima nyine iyo watangiye kubyita ubuzima rero utangira gukunda ibintu byinshi utangira gukunda uburyo amabara utangira gukunda amabara yawe uburyo uvanga iyo watangiye kwiga art uburyo utangira kuvanga amabara akavamo andi ubwiza bw'amabara nyine iyo watangiye gukora art
ugira gukunda ubwiza bw'ayo mabara uri kuvanga ikindi ni creativity kuvumbura utangira gukunda uburyo ibintu biri kukuvamo bigusohokamo ukavuga ibi ngibi ni ngewe ubikoze kandi nshobora kubyitirira bikagira igitekerezo cyiza nshobora kubiha izina bikagira umuntu runaka bihindurira bigirira inyigisho ikindi nuko yego bishobora no kubishyira muri business bikaba byahindura ubuzima bwawe ndumva ni byinshi cyane umuntu yakunda muri art aramutse yigiyemo uje bwa mbere iyo agiye kwiga kugenda agiye kwiga gushushanya ni iki muheraho mu mwigisha turabanza turamuganiriza nyuma tukamuha ibintu imyigisho zaba gitangira kuvuga ngo iyo umuntu atangiye kwiga art ahera kuri crayon n'urupapuro tumuha crayon n'urupapuro noneho natwe tukamwigisha tukahera ku nyigisho za mbere zaba gitangira tuba tuzifite nyine nibyo ahera watangira mu Rwanda abantu turasobanukirwa ibintu bijyanye na bino bishushanyo urabona abantu benshi hari n'ishuri ryo ku Ndo ntabwo murigisha abantu benshi bari kujya kwiga ubugeni ariko imyumvire yacu ntabwo turahereza agaciro ntabwo tubumva yuko ubugeni ari ikintu gikomeye ese ni izihe mbogamizi mujya muhura nazo mu bijyanye n'ibyo mukora imbogamizi duhura nazo hari igihe ndetse n'abandi ba artiste batandukanye bahura nazo ikibazo kijyanye n'ibikoresho hari igihe ukenera ibikoresho byo gukoresha neza bifite kalite byiza ariko wajya ku isoko wenda ugasanga birahenze cyangwa ugasanga biragusaba kubitumiza hanze usanga nyine biragoye ikindi ku bijyanye no mu Rwanda n'ubugeni birimo biragenda neza barimo barabyumva abantu bose bari kumva ko ubugeni ari ubuhanga usibye ko nubwo umuntu aba aguze igihangano ariko ubunaguze ubuhanga butazasaza bw'umuntu wakoze icyo gihangano njyewe kwa ko nabitangiye nyiri muri primaire noneho nyuma mbikomeza neza ndi muri secondaire aribwo nyine ntangira kubiha imbaraga nkavuga ariko bino bintu ni byiza noneho courage y'umubyeyi cyangwa inshuti zawe abantu iyo babonye ibintu ukora baravuga bino bintu ni byiza nawe nicyo kintu iyo feedback bagomba baguha nicyo kintu gituma ugira imbaraga nyine kuvuga reka nanjye nkomeze nzagira igihe nkora ibintu biri professional ibi binyine biri by'abanyamwuga kubigira umwuga neza so rero nabitangiye nkiri mutoya njyewe niyo mpamvu nagize imbaraga zo gukomeza nyine kubyiyumvamo abikora neza harimo utuntu twinshi ariko utwo nibuka nyine twatumye nkomeza nkora art nawe nkabyumva ko nanabigira n'akazi ka buri munsi nuko nigeze kujya mu marushanwa ariko ntabwo wenda nabashije gutsinda nagarukiye narindi ku rwego rw'igihugu ariko nagarukiye ruguru cyane muri competition nagarukiye hafi cyane ndishima nubwo atari njye wenda wahise ubu utwara igihembo bwa mbere ariko nanjye nari nakoze ibintu byiza ariko nahise mvuga ni ibi bintu bishobora kuba bizamfasha ninkomeza kubikora nkabikora neza umwanya ni wo mpa agaciro cyane iyo gihangano nagikoze nkagikora umwanya munini kikantwara nyine ubwo urumva imbaraga nyinshi nyikora ubwo urumva n'ibiciro birazamuka ariko iyo atari ibintu birimo gutekereza cyane gukora cyane nanone icyo gihe ibiciro biramanuka kugira ngo umuntu agure tablo nyine ibe yahenda cyangwa ibe yagira amafaranga makeya nanone bigiye ugendera kuri size za tablo hari tablo ya metero imwe kuri 90 urumva ntago ibihuye amafaranga ntago n'igiciro ntago biba bihuye na 20x20 cyangwa 40x60 ni gutyo bigenda birutanwa nyine so rero hano hari tablo zigiye zitandukanye kwa kundi nagusobanuriye iyo tablo ifite size ntoya nk'iyingiyi ifite size ntoya ufite umukiriya aba afite amahirwe yuko yatwara tablo nziza ku giciro cyiza ndetse no kuba iri ntoya igiciro kiragabanyuka noneho uko zigenda zirutanwa urumva size imeze gutya iyingiyi ibaye nini ho gatoya urumva igiciro nacyo kiriyongera
kiriyongera ndetse n'igitekerezo kiri kuri tableau ndetse na nyine tableau ibintu biriho bigize ibigize tableau umwe artiste rero agira biragoye kuvuga igiciro niyo mpamvu nakubwiye umwe artiste rero ashyiramo igiciro cy'umwanya ubwenge ndetse n'ubwiza bw'igihangano amabara yakoresheje uburyo nawe ukibonuka cya pressure niyo mpamvu umukiriya agikunda akakigura wenda tugendeye nko kuri iki gishushanyo kiri hano iki gishushanyo ni iki kiriho iki ngiki ni umu artiste wundi wagikoze mu wundi yitwa Strong iki gihangano cye ndakeka cyaravugaga kuri nature ako nyine yashaka gukina n'amabara ayerekana ubwiza bw'amabara noneho anakine no kuri nature wenda we nawe mumuvugishije afitemo message nziza yatanga ariko ngiyewe message ye yasize hano atubwiye nuko igishushanyo cye cyerekanaga nyine ubwiza bwa nature so noneho uri umuntu ukunda ibintu byo kubaho mu buzima bwa nature gutembera environment nyine ukunda ibidukikije iyi tableau ifite signifi nyine ifite ubusobanuro bwiza kuri nature yawe wenda bakomeje gukomoza ku mabara cyane kandi urabona wenda nk'amabara mwakoresheje hano ntabwo ariyo mwakoresheje kuri iki gishushanyo si yari ahangaha wenda wagerageza ukadusobanura iri bara turikoresha tugiye nko gukora iki ngiki iri bara risobanura iki ngiki mu gishushanyo ubundi hari amabara ari principal nyine muri art badukoresha ni amabara atanu ayo mabara atanu rero niyo ukoresha wa ukaba wavanga akavamo amabara yose abaho ku isi ayo mabara harantu yaba ari ku buryo dishobora guhita tuyarebaho nshobora kuyababwiraho wenda harayo tudafite hano hafi ariko ayo mabara atanu nakubwiraga ari principal tuba tugomba gukoresha harimo umuhondo umutuku noneho n'ubururu noneho nyuma yayo ngayo atatu mubwiye si uyumvishe hakazamo umukara n'umweru ayo mabara rero uko ari atanu niyo ngira ngo mwanayabonye hano ayo mabara uko ari atanu niyo avamo ya mabara yose uzi ku isi abaho move rose ayo twita ubururu bwijimye ibintu gutyo nyine byose rero turayavanga noneho urumva uwo munyabugeni uburyo agenda avanga arema amabara meza akora amabara meza ntabwo biba byavuye kuri ayo mabara atanu ubwo rero nabwo ni ubuhanga bwo kuvanga amabara meza ukoresheje ayo mabara atanu akavamo ubwo bwoko bwose bw'amabara niyo mpamvu ubona hano abartiste bagiye birefera mu kuvanga amabara neza urumva ko bifite agaciro nyine iyo byo nari ndi kukubwira ngaho urugero umwe amaze kuvanga ya mabara tubwire uti iri bara risobanuye iki ngiki wenda wari uvuze kuri ibi bijyanye na natiyo tubwire uti wenda ibara ry'icyatsi risobanuye ibi sinzi niba ari nako mwebwe mu gihe dushobora gusanga rifite nka hari amabara ajyanye na emosiyo hari amabara ashobora kujyana na emosiyo z'umuntu cyane cyane nk'ubururu ubururu burimo umweru mukeya busobanura amahoro abartiste benshi bakunda kubukoresha nyine bishatse kuvuga ko ari amahoro ariko hari ubwoko bw'amarangi dukoresha nyine buri dark bwijimye busobanura yuko umuntu wenda arababaye urugero nko kuri kino gishushanyo urabona ahangaha aya mabara ni darkness iri hejuru noneho hano urabona hari kuza urumuri rwiza nyine bivuze yuko hano hari amahoro cyane kuruta hano aba bantu nubwo ari babiri barimo baratekereza nyine what's going on nyine turi babiri ariko what's going on nyine ese biraza kugenda gute nyuma y'ibi bihe turi gucamo biraza kugenda gute so niyo mpamvu ugenda ushyiramo uvanga amabara ariko abangaba ba wenda bahuye n'umunsi ni mwiza bashobora kuba barobye bagize gute bameze nk'abantu baronse noneho reba ukuntu ikirere cyabo kimeze si uri kuhita wumva ukuntu amabara agenda iyo umuntu afite umwijima nyine ni igihe cy'ubwoba nyine urumva umukara ntabwo akenshi ukunda gusobanura ku bintu bijyanye na fashion hari abantu bashobora gukunda umukara ngo wowe urakubera ariko natwe muri art hari ukuntu umukara tuwufata umukara amabara yijimye ibintu biri dark cyane imituku amashokora hari ikintu biba bisobanura muri art yuko wenda muri icyo gihangano twakoze
harimo kutishima nyine harimo uwo muntu wenda mu gihangano twakoze twashatse gutangamo message y'abantu wenda batishimye ako wenda hari icyizere nyine ya kucyo ngano cyambere nakoze na nagize amahirwe mura n'umu artist arambwira ati noneho ushaka kwiga gushushanya ati urumva ushaka kugerageza ndamubwira yego nubwo naragira amahirwe yo kujya mbyiga birushijeho reka unyigisheho duke arambwira ngo hoya singiye kukwigisha ahubwo wowe nyereka ibyo uzi icyo gishushanyo nakimazeho nk'ibyumweru nka bitatu ahantu kure ngenda n'amaguru nyine ngenda n'amaguru nkajyayo nkagikora akambwira ngo hoya ko hari ikintu ngo kiri kubura nkakora ariko yarambwiye ati wowe shaka tekereza neza ikintu wumva ushaka gukora ariko kubera ko ugiye gutangira ikintu kiri bukorohere uraza gufata ifoto y'umuntu wumva ushaka aba ariyo wigana unyereke nyine wiyigane unyereke nyeka ko muri kiriya gihe nari ndi muri 2013 nayikoze neza nyine kubera igihe cyayo wenda uraza kwireba yari ifoto ya papa niyo nahereyeho ngo yarambwiye ngo ugenda ngo ushake ngo ifoto nziza ngo cyangwa y'umuntu ukunda ngo uze uyikore ndenongenda nzana ifoto ya papa yari imanitse muri salo ndayimusaba ndagenda ndagikora icyo gihangano ndagifite na niyo nyirebye mvuga ati hari intambwe na hari aho nahereyeho none dore n'ubu ngubu aho ngeze ndi gukora art murukomeje ko by'umweru bitatu ngo wakoraga urugendo wavaga nkanga ukajya he ugiye gushaka navuga ahantu nago harugwa urugendo runini nuko hagendekaga nabi kandi nanone mfite amatsiko yo kumenya nyine wumva wasiga gukoza akantu kamwe akakubwira ati iki kintu ni cyiza nyine niyo mpamvu umuntu wese yari gukora uba ugomba kumuha kuraje nyine nkahava mvuga ni ibi bintu nkoze ni byiza reka nzagaruka ubutaha bimfata ibyumweru bitatu kubera ya kuraje no gushaka kukibona cyarangiye kukibona mbwiye ati noneho ahangaha kirarangiye ushatse wagisinyaho ni nayo sinya ya mbere nari nakoze nyine ubwo icyo gihe ibyumweru bitatu wabaraga umunsi ugahera mu gitondo kugeza nijoro wabaraga isaha imwe hari igihe nanamubeshyaga ngo nariye kandi ntanariye nkirirwayo kugira ngo nshake nyine ndebe ko art ndi gukora nyine bizagenda biza ariko hari igihe nazaga tukanasangira umva byabaga ari ibihe byiza nyine igishushanyo cy'amafaranga makeya hano niyo tuyafashe ntabwo tuba twumva ko ari make ko kiba gifite agaciro nyine wowe kuri wowe uvuga uti wenda amafaranga urebe umwanya wawe wakoze kuri cya gishushanyo runaka ufite mesaje ushaka gutambutsa hagiyeho ubumenyi bwawe ugiye kubugurisha n'ayahe mafaranga uvuga uti njye wayangaya sinajya munsi kabone nubwo wenda cyaba ari kinini kabone nubwo kaba ari gatoya ariko gashobora kuba gatoya kakaba gafite mesaje ikomeye so hari uburyo tujya dukoresha bw'ama pencils ama crayon buriya kuko tutagiye mu kuvanga irangi kugira gute hari ukuntu natwe twumva twanakora dushobora no kubikora birica ruti tukaba twanayiha n'umuntu tukaba twamuha nk'aka gift so numva rero hari udushushanyo dutoya tujya dukora tuba turi mu maframe dushobora kuducuruza ibihumbi icumi dushobora kuducuruza ibihumbi bitanu turahari twinshi hano hari uduhari twinshi hari utungutu hari tuno tw'utunuzi utungutu tuba turi nko ku bihumbi icumi kuko ni crayon ni ukahita ufata urudodo ukadoda n'urupapuro ukabidoda ukahita ubishyiraho ariko art ntabwo yagakwiye kuba ntabwo wagakwiye kuyihenda cyane wabishatse kubera uzi urukundo wayikoranye n'umwanya ariko nanone hari n'indi ishobora guhenda kuko ubungubu kano nubwo ari kanini kuri kariya gashobora irishobora guhenda kuruta iyi ngiyi kubera wenda akamesaje irimo dufite amabara tujye dukoresha yitwa luminous paint yo bakunda kuyagura hanze noneho ayo luminous paint turayakoresha kuri tableau nyuma mu gihe umuntu ashaka kuzimya nk'itara
ya mabara agasohoka akaka muri tab akaka mu rumuri nyine bikaka nyine kandi itararijimije uri no mu mwijima uwo nawo n'undi mwihariko nyine hano dufite muri Art Life tujye dukoresha nk'igitekerezo numva morana mu mutwe wanjye nuko ibintu bijyanye n'ubugeni byatera imbere abana bakizamuka batoya hakaba hari amashuri nimba arangije niyo secondaire igisha ya Ecole d'Art akazagira n'igihe akaza mu Université ya Art nyine amashuri y'ibintu bijyanye na art agakomeza mu buryo buredi mu buryo bwa education ndetse nanone ku mu buzima busanzwe abantu bakubaha ibintu biturutse mu bwenge bw'abanyabugeni tukareka gukunda ibintu byo hanze bitari byo mu gihugu cyacu kuko natwe dufite abanyabugeni babikora kandi bashoboye ikindi nababwira no gukunda ibihangano by'iwabo nitwumve yuko ngo umuntu agomba gufata igihangano cyo muri Aziya akaba aricyo yumva yakoresha muri interior design ye wenda y'inzu ye nshyashya yubatse ashobora kwegera abahanzi b'abanyarwanda bafite ibihangano byiza ikintu numva cyane no gukunda iby'iwacu gukunda ibihangano byacu ndetse n'amakampani yandi akomeye akajya ahamagara cyane abanyabugeni akabahamagara hari inzu nshyashya ziba ziri kubakwa hari ibintu byinshi cyane environment yacu biba bikeneye gutakwa mu mujyi wacu wa Kigali ugasa neza kubera ibihangano by'abahanzi b'abanyarwanda ngira ngo mu matablo wabonye hano muri Art Life Studio harimo amatablo menshi aganisha ku byiza bitatse u Rwanda ibintu byatuma umuntu ashobora kuba yavuga kuri Visit Rwanda harimo traditional dance imbyino gakondo zacu harimo inyubako zo dufite mu Rwanda bashobora kubona bakaba basura ndetse mbere y'uko bazisura bakaba banagura n'ibihangano byazo harimo ibihangano by'ingagi nkuko arizo mu Rwanda zitanga umusaruro mwinshi mu bijyanye na Visit Rwanda byose turabikora rero tumaze kugeza ubu ngubu gutera imbere kubera dukoresha tugira n'amahirwe tugakoresha social media tugakorana n'abantu bagiye batandukanye kuri social media twagezeho naho ushobora kureba Art Life Rwanda kuri Instagram ushobora no kureba cyangwa njyewe Cedric Gisimba kuri Instagram murakoze cyane murakoze namwe